Nuko dutangiye, dutangiriye aha hari umusore uri gucomekanya insinga z'amashanyarazi. Uyu musore yafashe insinga azicomeka ku ruzitiro, kandi urwo ruzitiro rwari urw'ibyuma. Arangije yohereza umukobwa ufite ubumuga bwo kutabona kugira ngo akore kuri ibyo byuma. Nyagasani, aho hari hariho undi mukobwa wari wishimiye ibyo bintu. Ubwo umusore arangije afata umukobwa kugira ngo amwigeze imbere k'urwo ruzitiro, narangiza ahakore. Ubwo barangije bahita bafata batiri y'amashanyarazi bayitereka aho ngaho, baravuga bati: "Tugende ashe tutamwegereye." Ubwo umukobwa yakomeje kwegera imbere kugira ngo akore kuri rwa ruzitiro. Nyagasani, ubwo wa musore na wa mukobwa baruhukiye aha, umukobwa ariko abwira umusore ati: "Turabikoze," ati: "Ntabwo ari buze kubaho." Uri kubona ko ibyo bintu byari bibanejeje bari bakoze. Aba bantu ntabwo ari abantu beza, cyane cyane uyu mukobwa niwe uri gushuka uyu musore, umusore nawe agakora ibyo bamubwiye. Uyu mukobwa arangije aravuga ati: "Niturangiza turete twibanira, uriya twamwikijije." Reka dukurikirane filime twitonze. Ubwo umukobwa yakomeje kuganira n'umusore, uri kubona ko ibintu bari bakoze byari bibanejeje cyane. Ubwo umukobwa arangije arababwira ati: "Ndahageze." Atese nkoreho, yari azi ko bagihari. Ako kanya barakwereka hari marayika wahageze, aramubwira ati: "Wa mukobwa we," ati: "Nje kugutabara." Ubwo umukobwa yari azi ko ari babandi bakiri kumwe nawe, arangije aramubaza ati: "Wowe urinde?" Amubwira ati: "Abo twari turi kumwe bagiye he?" Ubwo marayika aramubwira ati: "Wa mukobwa we," ati: "Tuza, abo mwari muri kumwe nibo bari bari kukugambanira," ati: "Njyewe nje kuguhumura amaso ngo nkwereke abari bo ba nyabo." Ubwo ngubwo nta kindi kintu marayika yakoze, yahise amukura muri rinete yari yambaye, arangije urabona ko akoze mu ibere azana umuti. Ubwo marayika yatangiye kuvura uyu mukobwa. Nyagasani, uhore wirebere. Ubwo marayika arangije afata umuti amushyira mu maso. Bibutse gukanda subscribe, share na comment kugira ngo tujye tubana mu gasobanuye ka buri munsi. Ubwo marayika akimara kumushyira umuti mu jisho, umukobwa yararebye aravuga ati: "Ibi ni ibiki bibaye?" Ati: "Ndatunguwe," ati: "Uzi ko ndi kubona neza?" Ati: "Uzi ko nawe ndi kukureba?" Ubwo umukobwa aravuga ati: "Urakoze cyane." Marayika nawe ari kumubwira ati: "Narinje nje kugukiza, nje kugukiza abanzi," ati: "Bari abantu uzabirinde, kandi ikindi ntuzanabereke yuko wabarakariye." Ubwo ngubwo uyu mukobwa ashimira marayika. Marayika aramubwira ati: "Ubu ngubu ubu ndagiye, nari nje kugutabara." N'agasobanuye ni uku kagenze. Ndabakunda.